nakoze perezida wa Rayon Sports aka kanya turimo rero ni nawe uyobora ikiganiro cya Rayon Time nabonye na mugenzi we Ruben ari hano MD najya mbabwire ko mu kiganiro cy'umunsi ibintu babigeje ariko turatangiye ndumva nta gisibya agatabo bwose musinye ne ibyishimo musinye mudahobangana izo bi alma for the interviews bamaze gusubiza ibazo bamaze no guhererekanya mwarebe uko yarangije mu foto ari ama turunguruka nako arimo araturebe mukaza kuza gutanga interview kuko se abakunzi bayo bakajya bakoresha imodoka zabo muri uko gukoresha imodoka zabo ni ukuvuga ngo barimo gucuruza ritiko izaba irimo kubona chiffre d'affaires izamuka tanova izamuka muko kuzamuka kwa tanova biba bisobanuye yuko n'urwunguko ruzazamuka icyo bivuze rero Rayon Sports izaniye abakonsumateri ritiko ritiko rero nabyo kucyo yabonye kuri amafaranga yungutse ikazagira ikihaho Rayon Sports ni ukuvuga ko tuzanye abakonsumateri nka Rayon Sports ariko ku cyo bazajya bakonsoma cyangwa se ku cyo bazajya basiga muri ritiko akaba percentage runaka bazajya baduhaho nka Rayon Sports sometime murije mureka twemere yuko nyine mu masezerano y'abantu hazamo nibanga ariko icyo nemera nuko hari umubare w'amafaranga azajya ava muri ritiko aza muri Rayon Sports ibindi twabigeneye yuko byaguma hagati y'abagiranye amasezerano ni impamvu nk'ebyiri z'ingenzi impamvu ya mbere ari nayo ngari nuko ritiko ari ikigo cyizewe ikigo gifite ubushobozi bwo kuba yaseriva abareyo benshi dutuye tuzi muri iki gihugu byendaga kuba byashoboka yuko twahitamo kampani yindi ariko ugasanga ifite nk'ari nyimwe cyangwa ebyiri mu gihe abareyo twifuza yuko dukavaringa igihugu cyose ritiko rero ni ikigo tuzi neza yuko gishoboye kuba cyakavaringa ya nombre nini y'abakunzi ba Rayon Sports aho bari hose mu gihugu iyo niyo mpamvu nyamukuru ariko impamvu ya kabiri navuga yuko nabyo biterwa n'ubuyobozi bwiza bwa Ritiko kubera yuko igihe babonaga proposition yacu bayibonyemo opportunity babyumva vuba mu kubyumva vuba rero to making a business to dukora i partnership mu bonye bivuze yuko ushobora kugira ibitekerezo byiza ariko abo mushaka ko mubifatanya rimwe na rimwe ntibagira imyumvire yihuse kandi isaho igeza aka kanya isaba ko abantu bumva vuba bakanakora vuba niyo mpamvu ya kabiri rero naboneraho n'akanya ko gushimira ubuyobozi bwa Ritiko ko bwabashije kutwumva vuba kandi bukaduha service vuba ndetse nanatekereza ko mu gihe kiri imbere nubwo tuzatugiye gushyiramo gutangira guseriva babareyo ibyo bushishozi n'ubwo bushobozi twababonyemo buzakomeza kubaranga ikindi niba abantu bose batazumva yuko Ritiko ibaye kampani ya Rayon Sports cyangwa Rayon Sports na Ritiko ari bamwe abafana izindi kipe bakajya ku zindi companies
mbere na mbere impamvu twahisemo Rayon Sports nuko ifite byinshi ihuje cyangwa ihuriyeho na Ritco. Rayon Sports mu buryo budashidikanywa ifite abakiriya cyangwa abafana benshi mu gihugu. Mu gufatanya nayo nta kindi ni win-win. Abafana ba Rayon Sports bakeneye kuyiha amafaranga ariko rimwe na rimwe bakabura uko bayiha. So Ritco turavuga tuti mutuzanire abafana amafaranga bazajya batwishyura. So yatwigomwaho make twebwe tuyabahereza. Dufashe Rayon Sports. Ariko ni ugufatanya. Kuko abona nabo bagomba kudufasha kubona abo bafana bakagana ibiro bya Ritco mu gihugu hose bakaduha ayo mafaranga y'urugendo muri ya mafaranga y'urugendo bazaduha tuzafataho make cyangwa hahagije tuyagenerera Rayon Sports nk'uko twabyumvikanye muri ubwo buryo tube turungutse na Rayon Sports nayo ibashe kunguka nuwo mufana abashe gufitera inkunga ya Rayon Sports anyuze muri Ritco. Ntabwo tuzamusaba kwishyura ararenze itike ye. Nta nubwo tuzamugabanyiriza cyokora. Ahubwo ho kumugabanyiriza ya yandi twakabaye tumugabanyiriza azajya gufasha ikipe ye. Projet z'abafana za ekipe zizafashwa n'aya mafaranga y'urugendo umugenzi yatanze muri Ritco. Urongera urabaza uti ese Ritco ntigiye kuba kampani nayo ifana Rayon Sports ku buryo nta wundi muturage uzayigendamo. Ntabwo ari ukuvuga ko Ritco izagenda irimo abafana ba Rayon Sports bazaba baturutse ahandi. N'ubundi twari tubafite Rayon Sports abafana bayo ni Abanyarwanda twabatwaraga. Ikigiye gutandukana ni uko cya giciro twabatwariragaho hari amafaranga azavaho akajya muri Rayon Sports. Uzaza ari wowe Ruvuyanga cyangwa Nkusi nk'uko tumeze turi abafana nk'uko n'ubundi twaganaga ibiro bya Ritco mu rugendo tutange ya karita bivuze ngo amafaranga avuye kuri iyo karita amake azavaho hari azagenerwa Rayon Sports nta kindi. Tuzaza mu mutuzo nta uzaza nta wubujijwe kuza yambaye Rayon Sports ariko nta n'ubujijwe kuza yambaye APR nta n'ubujijwe kuza yambaye Mukura cyangwa izindi kipe ziri muri shampiyona ya mbere cyangwa icyiciro cya kabiri. Ni ibisanzwe tuzaza mu mutuzo ni umwihari kurimo nuko uwiyumva mu mutima kandi afite ikarita y'ubunyamuryango bwa Rayon Sports amafaranga azishyura y'urugendo harazava akajya muri Rayon Sports niho bitandukanye naho ubundi ni ibisanzwe. Nujya na Nyabugogo tuvuye hano urasanga ari ibisanzwe ariko mu gikari cyangwa mu buryo bwo kwinjiza amafaranga muri system hari igice kigomba kujya muri Rayon Sports. Murakoze hari rero twagize ikibazo cyo murakoze ni twakoze Imana kuri Radio Flash TV. Ikibazo cyanjye ndaza kukibaza y'umuyobozi wa MK ndetse na perezida wa Rayon Sports Sadat kuva uyu mushinga wa MK Card watangira natubwira abafana batangiranye nabo babura aya makarita kugira ngo batangire kudufasha gutera inkunga ikipe yabo. Kugeza ubu ngubu mu mezi hafi ane ashize mubona bigeze ku kihe kigero mubona bitabira bateye se wenda ko mwavuga ko mwatangiriye mu bice bimwe na bimwe by'igihugu ubu ngubu wenda byamaze kugera mu gihugu hose mubona abafana bitabira ku kihe kigero cyo gutunga aya makarita cyane ko mwatubwiye ko kwitunga ari ubuntu. Ikindi kibazo cya kabiri birajya gusa nda byiza ko mwanazanye n'umuntu w'umuvoma zingana iki kugira ngo wenda n'abakunzi b'ikipe bumve yuko ibyo bakora batavomera mu bivu. Murakoze nini ya rakoze Claude Timana. Urabaza ikibazo tise kuva dutangiye murabona mu gihugu hose mumaze gukorana n'abantu bangana gute se abarewe bamaze kubyitabira bangana gute. Navuga yuko twakoze kampeni yo kubarura abakunzi ba Rayon Sports hirya no hino mu gihugu ariko ntabwo turajya ku rwego rwo gukavaringa igihugu cyose. Bivuga yuko tugifite urugendo runini
rwo gutanga ari amakadi kugira ngo abantu babashe kubona izi service turimo gukorana n'abafatanya bikorwa bacu ariko sofa akakanya byibura abantu barenga 17 bamaze kubarurwa kuri systeme ya MK card ariko ana benshi abibaruje barabafite ibinyabiziga kuko bumvaga yuko kwako twa dutanyenye na petrol station tubasaba kujya kunywesha nibo biyumvagamo cyane iki gikorwa abandi rero twa tutarabayizi card nkeka yuko no mu rwego rw'imikoranire hari carte tuza gushyira kuri litiko hirya no hino ziba zikoreshwa n'abantu batarabona za card ariko babareyo mu gihe tukirimo kubabarura kugira ngo bakomeze kuba benshi Rayon Sports bavuga ko ifite abakunzi barenga miliyoni amamiliyoni n'amamiliyoni ntiyababeshye kuba rero zikiri 17 turacyabara yuko ni wa mwana uvutse ejo bundi mu kwa 7 utaruzura ingobyi ariko dutekereza yuko imbere hacu ari heze ku kijyanye n'amasezerano yo na Mogas nubwo MC yifuje yuko tutagira ibyo tubivugaho cyane ko turi mu kindi kigo ariko nk'urugero kandi nk'umunyamakuru muba mukeneye amakuru kandi n'uburenganzira bw'abanyarwanda kuyabona aka kanya navuga yuko ngereranyije cyangwa ndebye raporo tubona muri station za Mogas ziri mu mujyi wa Kigali byibura bareyo banywa hagati y'ibihumbi 17 na 18 buri cyumweru by'amaritiro bivuga yuko mu kwezi aka kanya birimo kuba birakabakaba hafi aho ngamo 180 tunasaba ba Rayon Sports yuko n'ubundi bakomeza kwiyongera kugira ngo bagere ku ntego twiyemeje tubavuga rero tuti 180 ijana kuri station 5 ntabwo ari umubare mutoya kasi n'umubare mubi ahubwo turatekereza ko tuzagumya no kubyagura kugira ngo bigere ku ma station menshi bigiye kubafatanya ibikorwa benshi kugira ngo umureyo akomeze gutera inkunga ekipe ye urakoze urakoze n'ubatwashikira aha ngaha